Mbanje kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro Amazina Live, kuba mudukurikirana iby'igiciro kinini turabibashimira cyane. Igihe mwumva kandi ugiye kubagezaho ikiganiro ndi Yvonne. Basaba gukora subscribe, share ndetse na like kugira ntujye ucikwa n'iki kiganiro. Uyu munsi nabateguriye izina ryiza cyane rihabwa umwana w'umukobwa ari ryo Scovia. Reka turebere hamwe imico n'imyitwarire ya ba Scovia, ibyo bakunda ndetse n'ibyo banga mu buzima bwabo. Ntimucikwe, ni mu kanya gato. Scovia ni izina ryiza cyane rihabwa umwana w'umukobwa. Scovia kandi ni izina rigezweho mu Banyafurika ndetse n'Abanyarwanda, aho Scovia bisobanura ufite ituze, uzi icyo ashaka kandi utayoba mu ntego ze. Scovia rihabwa umuntu ufite umwuka w'ubuhanga, ubwitonzi n'ubushobozi. Ba Scovia bakunda gukora ibintu mu buryo butuje kandi bunoze. Ba Scovia ntibagendera mu mukondo w'abandi. Imico y'abitwa ba Scovia. Ba Scovia baratuje kandi baranyarutse mu ntekerezo. Ntibakunda kuvuga byinshi, ariko iyo bavuze baba bafite icyo bazi. Ba Scovia bafite ubwenge n'ubuhanga, baba bafite imbaraga z'imbere zibayobora mu gufata ibyemezo byiza. Ba Scovia kandi bagira impuhwe n'urukundo, bakunda gufasha abandi no kubaho mu mahoro. Ba Scovia bafite icyerekezo, bahora bazi icyo bashaka mu buzima bwabo. Ba Scovia kandi ni abanyamurava, ntibakora ibintu ku gahato ahubwo babikorana umutima. Imyitwarire ya ba Scovia. Ba Scovia baratuje, bakunda ahantu hatuje, yitondera amagambo n'ibikorwa bye. Scovia arangwa no gukunda isuku, umuco n'ukuri. Ni umuntu woroshye kandi udacika intege. Scovia iyo akunze arakunda by'ukuri kandi akubaha. Mu byo ba Scovia bakunda. Ba Scovia bakunda ituze n'amahoro mu buzima bwabo. Ba Scovia bakunda gusoma, gutekereza cyangwa kugira mu bintu bifite umumaro. Ba Scovia bakunda ibintu byiza kandi by'umwimerere. Ba Scovia kandi bakunda kubana n'abandi neza, ariko ntibakunda urusaku. Bimwe mu byo ba Scovia banga. Ba Scovia banga amagambo menshi n'imvururu. Ba Scovia banga abantu batizerwa cyangwa b'uburyarya. Ba Scovia banga guhatirizwa gukora ibyo batemera. Ba Scovia banga abantu batagira gahunda n'imyumvire idasobanutse. Mu buryo bwimbitse, ba Scovia bagaragara nk'abantu b'abahanga n'abanyabwenge. Ni umuntu uhuza ubwitonzi n'ubuhanga, akunda amahoro n'ukuri kandi azi ko yitwara mu bantu. Ba Scovia abantu barabakunda kubera imvugo yabo ituje, isuku mu myitwarire n'ukuntu bahorana icyizere n'ibitekerezo byiza. Ba Scovia ni abantu bahorana ituze, biyizera mu ntego zabo. Bakunda ukuri n'amahoro, banga uburyarya, amagambo menshi n'umuvurungano. Ni umuntu w'ukuri, w'ubwitonzi, ufite isura y'umuntu wiyubashye kandi wicisha bugufi. Scovia bisobanura amahoro, ubwitonzi cyangwa ubwiza bw'imbere. Izina Scovia ntaho rirangiriye, ntimuzacikwe n'ikiganiro gitaha. Mbasaba gukora subscribe, share ndetse na like. Ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo cyangwa izina twagusobanurira, ukatwandikira muri comment, tukazagusubiza mu kiganiro gitaha. Murakoze, mugire ibihe byiza.